Yes, welcome tubahaye ikaze. Iyi ni Shami One TV. Amakuru ya none rero ku wa gatanu tariki 14 reka tuyahere mu muziki cyangwa mu bijyanye n'imyidagaduro. Amakuru yacu rero tuyahereye mu muziki. Mujyanama Claude uzwi nka TMC wagaragaye mu itsinda cyangwa wabaye mu itsinda Dream Boys hamwe na mugenzi we Platini bamamaye kuri social media nk'abaririmbyi bakomeye cyane. Akomeje gutinya urushako kuko ngo kubona umwizerwa cyangwa umupatana mwakomezanya urugendo rw'ubuzima biragoye. Ni nyuma y'uko mugenzi we Platini baririmbanye mu itsinda Dream Boys bitaje kumugendekera neza cyangwa bitaje kugenda neza. Platini yaje gutandukana n'umugore we ariko atangirira kuri zero bitewe n'uko byinshi cyangwa imitungo imwe n'imwe bari bafitanye umugore yari amaze kuyitwara. Ni muri ubwo buryo rero TMC cyane cyane wagaragaye cyangwa uzwi mu itsinda Dream Boys cyangwa Mujyanama Claude akomeje gutinya urushako cyangwa gutinya kuba yakubaka urugo bitewe n'uko avuga ko kubona umupatena w'umwizerwa muri ubu buzima bigoranye. Nibyo rero mu myidagaduro turakomeza n'ibindi bigiye bijyanye n'umuziki, ariko reka nanone amakuru yacu tuyakomereze. Urwego rw'ubugenzacyaha RIB rwateye muri yombi umuganga Ndorimana Etienne ari nawe nyiri poste de santé, ndetse uyu nguyu Ndorimana Etienne akurikiranweho icyaha cyangwa uruhare mu rupfu rw'umukobwa w'imyaka 26 mu mujyi wa Kigali, aho uyu mukobwa yari agiye kwaka serivisi yo kuboneza urubyaro. Gusa uyu mukobwa ngo yari afite n'ubundi agapira mu kuboko yaraboneje urubyaro. Nyuma yaho umuganga wamwakiriwe bamutera ikinya kugira ngo amukuremo agapira yari afite bitamubabaje. Ntabwo rero byaje kumugendekera neza. Uyu mukobwa w'imyaka 26 yaje kwitaba Imana. Rero uyu nguyu Ndorimana Etienne nka nyiri poste de santé muri uyu mujyi wa Kigali bitewe n'urupfu rw'uyu mukobwa akurikiranwe na RIB kandi yatawe muri yombi. Ntabwo byoroshye rero, ntabwo byoroshye. Murumva ko ikizatwara umuntu ntawe umenya aho gituruka. Amakuru nanone reka tongere tuyakomereze ku muyobozi wa Rwanda FDA yatawe muri yombi nyuma yo gufunga inganda no guca ibyuma. Ibyuma byaraciwe, inganda zirafungwa, ba nyiri inganda ndetse n'abandi bakozi bamwe na bamwe mu nganda bagenda bafungwa, ariko umuyobozi ndetse n'abandi 17 harimo nawe, ubwo n'abantu 18 bose bafunzwe harimo n'abagitifu. Birumvikana ko ku kintu kijyanye n'icyuma cyangwa kijyanye no kutubariza amabwiriza ya leta ku buziranenge cyangwa ibyo RSB iteganya, nta tolerance, ni zero tolerance. Nayo mpamvu rero umuvugizi wa RIB yakomeje avuga ko bazakomeza bareba no mu bindi ibiribwa ndetse n'ibindi byinshi bitandukanye. Yongeye no kugaruka ku bijyanye n'uko nta tolerance igomba kubaho, kuko mwaranabibonye yuko nyuma yo gufunga Salama abaturage nk'uko nawe yabyivugiye cyangwa abaturarwanda bakomeje kugenda bashimira leta yuko banywaga umwanda cyangwa hari byinshi byari birimo byangiza ubuzima bwabo. Ni byinshi rero, amakuru yose wayasanga hano kuri Shami One TV. Komeza uyikurikire, niba kandi ariho ukiza kora subscribe, kandi niba usanzwe uri mu members cyangwa waradufollowinze kora like kugira ngo amakuru yose ntagucike. RIB rero yataye muri yombi nanone perezida wa Ferwafa. Gusa amakuru nanone dufite nuko Dr Murangira Bitsiri noneho yabishyize akadomo aranabyemeza yuko aya makuru ariyo. Nkuko byemejwe n'umuvugizi wa RIB Dr Murangira Bitsiri yavuze ko Shema Fabrice afunzwe kandi ndetse afungiye icyaha cyo gutanga sheke itazigamiye, ariko yasobanuye neza yuko ibyo nta hantu bihuriye n'akazi yarashinzwe kajyanye no kuba perezida wa Ferwafa, ahubwo ni ibindi bisanzwe byo mu buzima bwe busanzwe ndetse no mu kazi ke na business ze za buri munsi. Naho bihuriye rero, iyo sheke nta ihuriye n'akazi, ahubwo ni ibijyanye n'imirimo ye bwite mu bisanzwe cyangwa nibyo asanzwe akora. Ndetse mu yandi makuru atugeraho vuba nuko parike nkuru y'Ibirunga cyangwa parike nkuru y'Ibirunga yafashwe n'inkongi y'umuriro, aho ikirunga cya Muhabura giherereye mu majyaruguru y'u Rwanda cyafashwe n'inkongi y'umuriro ndetse ku buryo buhambaye. Iki kirunga rero cyaje gufatwa n'inkongi y'umuriro, kandi inkongi y'umuriro itari nkeya
ku buryo abaturage bavuga ko kuzimya byabananiye, nk'uko ndetse umuyobozi cyangwa ushinzwe pariki y'ibirunga Uwingeri Prosper yatangaje icyaba gikekwa ko cyaba cyateye iyi nkongi y'umuriro. Yavuze yuko ari imizinga y'inzuki, yuko ariyo ishobora kuba yateye ino nkongi y'umuriro. Ariko twakibaza, imizinga y'inzuki ibamo umuriro? Gusa igihari ni uko we yasobanuye yuko n'abaturage bakomeje no kuvuga ko ikintu cyakomeje gutera iyi nkongi y'umuriro ari uko bari barimo bahakura ubuki, ariko biza kurangira inkongi y'umuriro ifashe iki kirunga cya Muhabura. Ni muri ubwo buryo rero Uwingeri Prosper nk'umuyobozi wa pariki y'ibirunga yabitangaje, avuga ko inkongi y'umuriro bakeka ko yaba yatewe n'abari barimo bahakura imizinga y'ubuki. Kandi ikindi ni uko abaturage kuzimya byanze, ndetse ikindi impungenge zikomeza kwibazwa binaba ese ko wenda polisi cyangwa izindi nzego z'umutekano zigira imodoka cyangwa ibindi bikoresho bizimya, ese ko nta muhanda uhari cyangwa ubundi buryo bwo kuba wenda habaho ubutabazi bw'ibanze hakoreshejwe ziriya modoka zizimya, biraza kugenda bite? Ni ukuvuga ngo rero nta kindi gishoboka nuko uretse indege yonyine cyangwa rokota niyo ikenewe kugira ngo ibe yahagera cyangwa ihasesekare ibe yabasha kuzimya uwo muriro, kuko umuhanda ugerayo ntawo uhari, nta n'ubundi buryo bushoboka. Twongeye twigarukiye rero mu bijyanye nanone na showbiz cyangwa imyidagaduro. Muyango na Kimenyi Yves ni bamwe mu bakomeje kuvugwa kuri social media. Nk'uko tubizi ni umugabo n'umugore basezeranye imbere y'urukiko, byakomeje kuvugwa cyane yuko batakibana nk'umugore n'umugabo nk'uko babisezeranye, ariko ibyo ngibyo byari ibya social media. Noneho rero haje amakuru abishimangira yuko bagiye mu rukiko kuba bakwaka gatanya, cyangwa kuba gatanya yabo noneho yakwemezwa muri leta cyangwa mu nkiko, noneho byemewe n'amategeko. Ni muri ubwo buryo rero noneho amakuru yakomeje gucaracara, ndetse n'ibyakomeje kuvugwa kuri Muyango na Kimenyi Yves. Bafitanye umwana umwe, ariko bakomeje kuvuga yuko baba batandukanye, ndetse biranavugwa ni no kuri ko inkiko noneho zabishyizeho akadomo, umubano wabo ubu ngubu utakiri mwiza nk'umugabo n'umugore. Batandukanye mu buryo bwemewe n'amategeko nyuma y'uko byakomeje gucaracara kuri social media. Ni byinshi rero dukomeza kubaha aha ngaha, ni byinshi mukomeza gukurikira, kandi nanone mukomeze mudukunde, kuko n'ahandi hari amakuru yizewe, n'ahandi hari ibyaranze umunsi byiza uretse kuri Shami One TV. Murakoze gukurikira Shami One TV, dukomeze n'amakuru y'ubutaha, byose wabisanga aha ngaha. Komeza rero udukurikire kandi ukora like, ukora na subscribe niba ari bwo bwa mbere, dukomeze tubane mu makuru.